Abandi kikora ntiyatangiye kangira vuba nanje uko se kukande kera se ndibagiye kuja kwikora abantu batangiye kuja kwikora kanaje gire vuba ngende ndabona abandi basa nabagiye kabisa kangende ndasanga ikora ari yatangiye kangende kabisa nk'amasaha ikora nayo sanka yegereje ka ngire vuba ngende nk'abandi none bagiye kangire vuba kabisa wenda none abandi barantegereje kangende kabisa abandi barasa nabagiye abandi barasa nabagiye kabisa bagiye kwikora ariko ndavuga ngende nka abandi batangiye reka wenda abandi batangiye cyangwa kaje muhamagara Allo na nirusha tuvugana uriye muri kumwe ndacokora rinda narindangije kubesha kanwa reka nkarabe akanya gato ndabana kugezeho sawa yandirimbo niyo mbigisha yandirimbo nabigishije niyo dusubiramo sawa reka ndaje ndi umwanya mutoya sawa ndaje Bebe, garuka. Bantu tuzibona imyenda y'umwana wifuri. Nurangiza woze ibyo ngo ukope na hasi. Yitebe zirasa nabura zihanagura. Jewe uyinguye. Umbaze kugira hasi. None akora ngawe. Urahazira nuguragiye. Ngaho tameze neza. Je koropa mwana wawe cyo. Bantu ufuri imyenda y'umwana. Koropa mwana wawe cyo fuje. Urahakoropa. None Je kora ibyo ukora jewe. Garuka hano. Jewe ntibinde. Nimugoroba urasanga muri inzu. Tuji no munsi. Tasoni. Saa kenda zirageze bihozagara ari hehe yakinze. Bito. Amakuru wa. Amakuru nawe. Nicaranga twatuganga kanya gatoya. Natinze. Watinze kandi tuzi ko ari wigisha indirimbo. Natinze bose wowe ko mba muri guverinoma. Bihozaga. Abandi bana bose munganaga barashatse. Kandi naje ndimukubita. Urakuze. Kutarashaka washatse. Nabuze umugore. Ubukobwa buri aha ngaha. Je ndimukubona jega niyo ngiva ruguru. Nubukobwa uri muko musanga kangana gutyo. Uri mbwira ngo bagwaye mu nyomba. Jega bari mukumbwira ngo nugushaka amatari. Jega simbizi gurabizi no ngiva ruguru. Reka nkurangire. Urabona uri mukobwa usengeye muri mitonde. Uri mukobwa mugufi. Kira gikobwa kigufi kigihigo. Ubu niwe nshaka nyine gushaka nyine umugeni ura mukobwa iwe n'abana barahera ni matimbi kira gikobwa gifonza uzibyo abana bazita gufonda fonda kirafonza gikoze ukuntu umuntu adakireba kumva ubwo sawa turekera aho ngaho kiura mu cyamzi nshaka basura muri CPZ urustanga idanse muri CPZ kira gikobwa kira cigisha baraba ko numva busu bafite kira gikobwa afite igituza ugira ngo none avaye mu tsibiri wewe ugize umushasha wabuze umugore umukobwa wondagira rero bose urabagaye ko numva noneho uzoshaka noneho misi cyangwa se nyampinga cyangwa se imarayi kuve mu ijuru none se wewe ugize iminsi mu mugi wandangiye ubwana bwiza ubwana nyine bwo abakobwa mu mugi bana bo mu mushasha pana kundangira nkabiriya bibira bikorwa by'ibijinga kinumva no wewe nimba uzoshaka amarayi uzoshaka uvuye hese reka basi nkurangiye uwanyuma ni umwanga tugasore kandi kumbwira ngo ni nkurangira umugeni kurangira abanyagwa babiri kandi beza urabagaye bose aho ujye muri sepake n'uwo muri mitonde bose wabagaye kira cigigo kira wogira ngo nyina kiza intamba bazo tubyihorere ura mwana SP uvuye mu mushasha SP afite amataye ni misi noneho ni umugaye karakana nabonye kaza kogosha ukuntu nyina kana keza nyine nakana gakoze uko nshaka nguwo sa kariye nyine muza muvugana
tuvugana turaziranye n'ejo bundi yigeze kumbaza ngo sina yawe niyozaga avuga n'ijya kabiri ngo methode arakuzi baranzi ni nkakuzi kandi nkaho usa n'ugukunda uzinaniwe gusa uriya nyine uriya hayiwe uzamenye kumutereta uriya sawa nico niki niyo masomo ni nzamubwira nka manterura umukobwa guhumza no guhumura kera kabari mu mbere sawa ni uriya uramwemeye uriya uriya we tuzavugana sawa tuzavugana uriya naho kuri we uriya nyine oya eno ndamubwira yarananiwe pe respect ukuni gushobora karame mvugisha sha mama neza urakomeye kiretani yango kuba ariko birwa n'abanyejo barayifasha barayifasha ndumva ari sawa kabisa none se warugiye he ari ngiye kwikorari warugiye kwikorari naje nyine nakora none pastor ariko mbwira ngo umugeni pastor ariko mbwira ngo umugeni ga nuko nyine ariko mbwira sinzi ko nyine nuko ariko mbwira mwari mukomeye ariko iwanyu turakomeye ariko uyu munsi none ari inyama iwari inyama nonse ntabwo usanzwe urya inyama ririya ingari ndeshize zari amagufwa zana amagufwa none igitangaza zari amagufwa yesu we none uko warugiye hano gucyo kwikorari ngiye kwikorari naje nyine twari twicaye hano nta kintu twari ko tuvuga ubu bishigonze guteretaho shabiyozaga waterese ubu bishigonze gutereta waterese none muvuganya gute nyine twumvikanye mwumvikanye yagukunze yankunze none bijya kumubaza ngo inyama ngo mwari amagufwa ndatanga nabyozaga wowe wabaza umukobwa ngo se ngo amagufwa ngo mwari inyama z'amagufwa none se wowe wamubaza pasiteri ngo pasiteri ngo yavuze ngo mubwire nta soni shakura nyemera ngo uzigutere hari ubwo wambwiye ko mubwire wamubaza inkoko ngo si inkoko ngo yankoko ngo barayifashe none se sinabibonye wabaye bagiye kwifata igosha wewe sinzi uko uzabona umugeni wavuze ngo urani ni ukeneye urambwira ngo ni uramutera uzi no kuvuga urusi umubwira ngo z'inkoko birahuye no gutereta niko bihozaga si ukubatereta abandi jega namenyereye guterura no kubomba uba wambaje wanyiyemewe nari kubwira imicongo neza nka imistari nkayigushira uba mubwiye amagambo meza ko ari mwiza kuko ari mwiza ushobora none se ntabibona ko ari mwiza gito mutabimubwiye none se ruguru niko twageze dutereta none hano ni ruguru none se ndubambwiye aragukisa aragiye muno tugende baracyari yari hafi turabafata ndakubwira njeje nyine ubindekere none njeje ndamukubwira ndamukubwira mubwire ngo ndamukunda ndamukubwirira izo nkubwiye nizo ugomba gukora pana kuja kubwira umukobwa ngo se ngwinka ngo zaganze ngihene zanyu ngo yasigira gutya no tugasubire kunyemera tugende none se kurara nje ndumva tujye kwikorari none se kurara nje hano sindi hano mu mujyi izo ugaragaje hano nibiki si ubuturage ntabwo ari ubuturage niko nyine kuramuze imbere ukamubaza ngo se bari kubirukana inkoko iwawe umwirukanye inkoko ngo wa munsi ngo twari inyama z'amagufwa none se pastor se wambwiye ngo numugeni ariko bihozaga tuza kandi uko nishiti yaje jewe nunanirwa none uzosa kandi kwishiti yaje tugende natugende hafi dore bana tayari sakwana tugende tubashire iyi niyo batereta neza wahimba kamweza niyo sawa wamuke ngimuhereze mu gihe tugire batayisa